ari naho waganiriye na Sarongo umaze ati mushuti wawe Yongwe arafunze ese ubu wamusura ubwo urumva wabimbazaga nk'umunyamakuru ushingiye kuri saga bari bafitanye muri social media Sarongo asubiza ngo namusura nta wishimira ibyago by'umuntu iyo umuntu afunzwe ntabwo ari byo kwishima Gasaro TV ni Kaze TV Rwanda tubahaye ikaze aho muherereye mu mpande zose zisi ndetse turabakunda cyane tugarukaye na Pastor Claude niyo nzima tugwaye ikaze papa murakoze cyane meze ute meze neza ndashima imana imana ifite pièce ibihe byose mu buryo mwe cyangwa ubundi umubare umuntu arimo hari pièce yo kumuhumuriza abari mu nzu z'imbohe abari kwa muganga ababuraye abambaye ubusa bafite amadeni boss reka mabwire ngo Imana ifite pièce utabasha kubyumva n'utaramenya agaciro ka pièce ubyumva vuba rero nuzi pièce nsimbura ngingo imaze iki reka mabwire ngo Imana ifite pièce amen yeah amen amen ngo rumeze neza pastor meze neza ndashima Imana yego no gusenga byo tuba dusengera ni byinshi yego ariko kandi imana idukiza muri byose kamanze mvuge makano kanje twazanye promotion ushaka kwamamaza ku gasaro ubwo no kwikaze barabyumvise tugiye kwamamaza tutarariye nese oya nibiza tuzasangira bitwaye ikise promotion mu mpera z'umwaka kwamamaza ni nonaha kugabanyirizwa ni nonaha yego Niba rero ubyifuza turabamaza ni 0788 2728 biciro twabihananiye wa muntu we sibyo pastor yego rero ni tubona bakiriya twagira umugisha dawe twa pastor tuzasangira bitwaye ikize ntacyo bitwaye sibyo rata yego hanyuma rero pastor uyu munsi kagira inkuru n'umuntu wa kwibara ndakugenderera no hari byinshi biri kuvugwa ku muntu witwa Pastor Claude yego twigire mu bivugwa amakuru hari nuko ngo mu bivugwa umugore w'uwitwa Harerimana Joseph cyangwa se Yongwe yego yaba yaramaze gutangariza bamwe cyangwa se umwe nge umwe niwe amakuru nyafitiye cyangwa se yimvaho agaragara ko wa Pastor Claude ari wafungishije umugabo we ndetse uyu munsi akaba ari gusubira inyuma agashaka umwavoka kandi ari uri umugambanye uwo muntu yasoje agira ati muri make nibo bamukoreye ubwesikro none bari no kuza kwesikroka ati niwe wamukoreye ubwesikro none ari no kuza kwesikroka noneho rero aricyo kintu cyatunguye abantu benshi kirana batangaza ati none se ni gute ko Pastor Claude yirirwa tubona ari impuwe zo gufasha Apotre Yongwe yego ari nawe wamaze gutanga ikirego muri libo tubwire ayo makuru yaba ari ukuri yaba ari ukugwarabika utubwire n'iki byihisha inyuma murakoze cyane Sandrine uko byanaguhete yagahinda ariko uraza kwihangana ariko mana Sandrine ntabwo narize ku gasare jo bundi ari amarira y'ingona kubera yuko Yongwe ahanari niwe uzu buzima arimo ndabyemera nanjye nk'umuntu w'umugabo nigeze ngira muri kasho sindafungwaho ariko naraye gatatu muri kasho ya police igihe kimwe rero uyu munsi wa none umuntu wavuga ko Claude ari wafungishije Yongwe ndamugereranya nk'umuntu wafashe icumu akarisogota imbyeyi inka inyanira imwironka uwo muntu niko mugereranya Apotre Yongwe nta kibazo na kimwe dufitanye Apotre Yongwe nibyo koko twigeze tugirana igihe kimwe amakimbirane kuri social media abantu benshi barabizi kugeza ubwo nigeze kumugeza no muri libu ku rwego rwa kare ka Gasabo urabyemera ko icyo gihe nawe wamugejeje muri libu ushaka kafungwa icyo gihe rwose oyo ushaka kwafungwa ntabwo mbana namuhaye imbabazi icyo gihe icyo gihe kwamujyaye muri libu naramureze icyo gihe
ari kurumva umugabo kuwundi teka ba bagiraho bahurira nibwo abapastoro bamwe kwisonga harimo witwa Apotre Ntambara Innocent Saturday uzwi uyobora umuryango cyangwa Store Successful Kimironko Nyagatovu yampamagaye turahura arambwira ati ndifuza ko Yongwe mutajya muri ribu nimwe mukwiye gukemura ibibazo by'abajya muri ribu ntabwo muhe kujya muri ribu umushumba umwe w'umubishop nanone witwa Bishop Mugisha Foste afite itorero inyamirambo ryitwa Bethlehem umunsi ya hopitali ya Nyarugenge inyamirambo yarampamagaye arambwira ati ndifuza ko duhura ankubita mu modoka muri taxi yari yarafite yiwe ahamagara Yongwe turi kumwe abwira ati ndi kumwe na Pastor Claude ndifuza guhura namwe muri babiri mwembi umwe nkagira icyo mubaza ni nkagira icyo mubaza hanyuma utanyuzwe akomeza urugendo rwe rw'ibyo yararimo turahura turaganira twahuriye Nyarutarama hari ahantu hari coffee shop usa n'umanuka wambuka kibagabaga cyangwa kinyinya niho twamusanze Yongwe ndi kumwe na mu Bishop Foster navuga ati ndifuza kumenya uremera amakosa wakoreye n'ibyaha wakoreye Claude kuri YouTube ati ndabyemera Claude ugira umutima w'imbabazi hari ari umuntu waba wigeze kukubabarira igihe kimwe hanyuma izo mbabazi zakugeraho ukumva ko nawe wazishyikiriza uwundi ndavuga nti barahari benshi bati noneho rero mugeze kuri tape ya convocation ya hamagara cyangwa convocation ya gatatu Yongwe aritabije convocation ya gatatu izamo icyo bita kandi urabona ko umuhesha w'inkiko yateyeho kashe igaragaza ko convocation yazanywe n'umuhesha w'inkiko none witeguye kubabarira Yongwe ndavuga nti niyemera ibyaha yankoreye akansaba imbabazi nta kibazo ako kanya turanabyumvikana buca mu gitondo Yongwe yitaba convocation ya gatatu twabanje tunyura kwa noteri Kimironko muri riyataje ya nyakwigendera ministri general Gatsinzi harimo umunyamategeko urimo yitwa Fire yitwa Alex adukorera inyandiko mvugo yo guhana imbabazi nyuma y'imbabazi nta rubanza hanyuma y'ibyo buriya ari gihe uhura n'umuntu mugahurira mu kibazo mugonganye mugahinduka inshuti maga ni nabwo bwa mbere ni icyo kintu cyamuje na Yongwe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi none rero Claude ukabona ari iyihe mpamvu uyu munsi bari gutunga nuko umugore wa Apotre Yongwe atishimiye yuko uyu munsi wabo kwirukwa cyane umunyamategeko kandi bo bashaka uwabo ari iyihe reka ngusubize Sandrina Yongwe ni inshuti yanjye yego Yongwe twakoranye ibiganiro na nyuma y'ibyo twahise tumwe dukorana ibiganiro bitandukanye Yongwe ni umushumba ndi umushumba ndi pastor ndi pastor ni pastor ndi pastor rero icyatera Yongwe numvise ko aricyo kinteye umugabo witwa Dawidi na Yonatani Dawidi yahungiye ahantu mu gashyamba Yonatani amusangayo aramubwira ati gumana nanjye ntacyo uzaba kukuhiga ubugingo bwanjye ari na uhiga kukuhiga ubugingo bwawe ari na uhiga ubwanjye ayo ni amagambo Yonatani yabwiye Dawidi Dawidi abaza Yonatani ngo unyemereye yuko utazampemukira umwami Sawuli atazabimenya ubwo Sawuli yari se wa Yonatani kandi mu nyuma yaho yaje kuba na sebukwe wa Dawidi Yonatani abwira Dawidi ngo nkurahiye uwiteka nintatiri indahiro uwiteka azabimpore kandi bikabije uyu munsi wa none ndi kuri kamera naraye mbonye warakoranye ikiganiro na Laira mwanampamagaye mu kiganiro mubimbazaho nari sinari stable ntabwo nari meze neza ku buryo na nari kugira mu kiganiro mu byukuri
Apotre Yongwe yafashwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 uyu munsi wa none turi ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 ubwo iminsi 10 irarangiye Yongwe ari muri kasho itariki 6 hari kuwa 2 navuganye n'uwitwa Albert Niyonsaba wa Baraka TV ko tugomba kujya na Kwizera Claude w'urugendo TV ko tugomba kujya gusura Apotre Yongwe kuri libu kimihurura ahafungiye ndanababwira ndanabashishikaza nti nk'abantu mwakoranye na Apotre Yongwe abo yahaye ibiganiro abo mwakoranye mu biganiro mu buryo mwe cyangwa se ubundi nitwe bavandimwe bikubitiro ashobora kuba afite abavandimwe be bo munda kwa se na nyina ariko kandi bibiri navuga ngo hari inshuti ariko kro muri akunzirika kurutira oya abantu bakeneye kumenya uretse gato ndi kuguca mu ijambo ariko ahantu uri kujya na comment nazibonye kare uri guca ahantu kuri cyane Baraka TV uyu munsi ntago umugore wa Yongwe ari kumukeka wowe urashaka kumbaza nk'ubugeza cyaha ni yego cyangwa wowe urashaka yego cyangwa ya Ava ariko ibyo nakibaza nabo baraturikodinga none sabareza Yongwe bo ntibamuri kodinga none nkibaza oya nabo barakubajije noneho mfite ikaze TV mfata ikiga n'ubu ndimo ndarikodinga ikiganiro yego oya impamvu narimbi kubajije kubera icyo ari wowe noneho umugore wa Yongwe ubona nyine cyose mu bivugo je bara reka nkubwire reka gusubiza immediately gusubiza akakanya akakanya ikikubira abandi bavuga ngo ni kibirira abandi babyita ikibirira ho tariki 6 z'ukwezi kwa 10 nagiye gusura Yongwe sanga Baraka arahavuye sanga kasepi zo wa Max TV arahavuye nuko yitubwiye mu kiganiro cyabanje ukora yabwiye mu kiganiro cyabanje mpagera ndi genyine mpageze ndi genyine nsaba Yongwe yego barambwira batari ko ati uri pasteur mugenzi ati ni pasteur mugenzi wawe akubwira ko ngo namwavuka fite bo araza turica nige muntu wa mbere na rimbayi wa gatatu hanyuma turicara na baramuma ambwira ndamubaza ubundi uregwa iki byo bitubwe mu gice cyawe aha wafatiwe iki uregwa iki hanyuma ambwira yuko mu byo yumvise bamwumvishije harimo video yabwirije mu itorero ryo kwa Basengo muri foso ya Kimironko anambwira ko hari ngo umukobwa bashobora ushobora kuba yaramusabye ngamusengere kuko nta mugabo afite byabindi yego rwose hanyuma ndabaza nti nta bindi atumva ati nta bindi nubwo ati nta bindi ati cyakoze iperereza rirakomeje ati barambwiye ngo iperereza rirakomeje ati reka dutegereze atari ko ibyo nkeka jyewe nibyo banyumvishije hanyuma ndabaza none se aposo kumuvugizi wa ribu yarayatangaje kuri Primo Media Rwanda kwa Karini Jabo kukurikiranwe ho icyacyo kwihesha ikintu cy'urukoresheje uburiganya cyangwa escroc kiri mu gifaransa nawe nibyo bakubwiye ati nange babwiye kare byo mfungiye yego ndamwaza none se kumuvugizi yavuze ngo dossier irimo iratunganywa ishyikirizwe ubushinjacyaha ubu tuvugana waba ufite umunyamategeko ukunganya mu by'amategeko ibyo yarabitubwiye bo ndavuga nti wowe uri pastor uzi byo kubwiriza ijambo ry'Imana n'umwuka ukaza ariko ibijyanye n'ingingo z'amategeko inyuguti z'amategeko bifite hari ingingo zibiteganya nibwo nawe wese umushakira nde Antoinette Mukamusoni nta nubwo namwihamagariye ubwe yarambwiye ese hari uwo wabuzi uzi kuburana Yongwe ubwe ku giti cye abikwisabiye abinyisabiye urumva gena giye ndi genyine wowe n'umugore wa Yongwe n'umugore wa Yongwe yaje asanga ndi genyine wakoze inshingano kuko mugenzi wawe umukozi w'Imana yabigusabye yego hanyuma umugore wese uyu munsi yaka kwagiriza ndashaka wishaka kugira ku bugore ndashaka kujya nkubwira umugore wari we n'abantu bamwumve ko umunyamategeko amuza mufiteho accès icyambere Yongwe ndamubwira ngo hari metre irene bayisabe waburaniye ndimbati imanza nyinshi yego ndongera ndabuga nti
harundi mu metere witwa Mukamusoni Antoinette yaburaniraga nyakwigendera Kizito Mihigo atarapfa. Yego. Uwo mudamu azikuburana. Yanaburane na Pastor Steven Hakizimana wa muri Amerika. Nubwo yajyaga ku isimbi agatangaza makuru ku mukobwa bakundanaga wikabuga. Bati yaraburanye ratsina nti cyane. Bati muhamagare. Ndabwaga nti ariko nta mafaranga afite yo kumuha nona. Nti rwose nawe ikibazo urimo ndakibona nti nta mafaranga afite yo kumuhamagara nona. Ahubwo bibaye byiza wa muntu maho nkamubwira kuko gese ifite amafaranga arahita dusaba essence. Yego. Atubuse ati madame agiye kuza. Ako kanya ndetse madame wabarahageze. Marketing manager wa Yongwe TV abarahageze. Avuga ibyo mwavuka bose bicaye aho ngaho. Numugore wabyumva. Numugore wabyumva. Umugore ndabuga nti none se kujye nta amafaranga afite nona yo guhumwavuka kwasabye essence. Ati ntabwo yatubabarira se agatega muto akaza bakavugana. Ndambuga nti reka bimubaze muhamagare nawe ubyumva. Mamagara Maître Antoinette umugore wa Yongwe Bibiyani Mukakarisa duhagaranye aho ngaho imbere ya Libu na police immediate ako kanya. Hanyuma arabuga tubuse koko. Nzana moto. Nsiga imodoka. Ati ariko Yongwe kafite televiziyo kukinza na moto nta modoka bafite ngo baze bafate byibuza urabyumva neza ndabukurikije umudamu aravuga ati mu byukuri nta mafaranga na hano giye nange ubwange fite no kuri telefone ntayo mfiteho na kashi ntazo mfiteho naya moto nje naya moto icyakora reka mpamagara umwana arebe uko abigenza yohereze natubabara zina moto Mukamusoni yahise afata moto araza aravuga ati modoka reka nyisige nze ntega amatwi numve afata moto araza adusanga ribu station ya Kimihurura mu marembo ya hoteli Remigo baravugana na Potre Yongwe amubwira ibyo aregwa amubwira akantu ku kandi ndanababaza nti none se ntimuvuga n'ibyo amafaranga metere aravuga ngo reka mbaze ngurikirane dosiye nyimenye nyisobanukirwe noneho mbone nsaba amafaranga igikuru n'ubuzima bw'umuntu akava hari ibyo amafaranga tugomba kubivugana yindi step mfa kuba afite nimero y'umudamu Yongwe aravuga ngo madamu nafate nimero na ufate nimero yiwe ngo pastor Claude bwayifite mwese abahuze uwo ni Yongwe umugore waraho ngaho mbanze mbwira umuntu wari we wese gasiha yariyo yose abantu bihangane ko pastor yabatukanye kurakaye banza wumve se uvuga amagambo nkayo ntataniye n'inzoka y'inshiri ry'umuntu uvuga amagambo nkayo korode narasize umugore wanje nirukanga inyuma y'umwavuka ndi inyuma mu biganiro mvugira Yongwe ben uwo nguwo ntataniye n'inzoka y'inshira iri umuntu atitegu ubitekereza wese nuwamvugaho wese amenye karincira kuko jewe ndi honnête ndi innocent imbere ya Yongwe n'imbere y'umuryango wiwe kandi umugore wa Yongwe agize icavuga amajwi ndafite y'umugore wa Yongwe hano banza wumve koko hano ko ushize mu iterabwoba banza wumve se aya majwi ya mbere ari ku kiganiro wawe ku Gasaro TV uyakatinza ukayakuramo baraka ntiyakuramo uya baraka yakuyemo Bagitawuni ntiyakuramo Bigitawuni yakuyemo ikaza TV yange ntiyakuramo kuki wumva ko nayakuramo niyo mpamvu kubwiye ngo mfite amajwi anyohereza ku mwavuka ngo isaro ngayazane nyashyira umwavuka nuko uwo mwavuka bamuzi nuko bamusobanukiwe nuko bamwemeye nuko banamwemeje ikindi ako kanya banza wumve se hanyuma nge ndashaka tuzije mu byavuka mu biganiro nakoze wakoze ikiganiro cya mbere kuri Yongwe ni karinjira bo kuri Primo Media undi wasohoye ikiganiro kivuga kuri Yongwe na Gasaro TV Sandrina ari naho waganiriye na Sarongo umubaza ati mushuti wawe Yongwe arafunze ese ubu wamusura ubwo urumva wabimbazaga nk'umunyamakuru ushingiye kuri saga bari bafitanye muri social media Sarongo asubiza ngo namusura ntawishimira ibyago by'umuntu iyo umuntu afunzwe habwo ari byo kwishima turi kuri YouTube ni ibiganiro tuba turimo ariko umuntu afunze nubundi buzima ashatse n'umunyamategeko namusupportinga mu ati ashatse n'umunyamategeko yego rwose namusupportinga gutanga support mu by'ubunyamategeko mu by'uburundi hanyuma
aho niho hatutse nanye nkora ikiganiro mvuye gusura Yongwe nimugoroba Barakeri yakoranye ikiganiro Albert yakoranye ikiganiro na Max TV kumanywa bose bakimara kuva gusura Yongwe yego hanyuma nange ndavuga ngo nshingiye kubyo numvise Yongwe yari yambwiye ngo abonye umwavoka nemaje ntese ufite amafaranga yo kwishyura umwavoka arambwa ngo nta amafaranga dufite ariko ngiri ubuntu akanyumva tukumvikana nazamwishyura sohotse cyangwa se mu kimwe Imana igize abikoresha barihanganira umuyaga Imana igize abikoresha mu bitangaza byayo Imana yahabwa icyubahiro yego icyo nirakuvuga rero niki umuyaga umuyaga ntacyo twaye ngo dukore umuyaga ntacyo twaye kubaye mwinshi cyane imperuka ishobora kubije rero imperuka ishobora kubije dukore ngo nta kibazo hanyuma rero ako kanya twarasohotse uwitwa Bishop Foster Mugisha aranavuga ati uko biri kose mama pastel sinari mfite nimero yawe atuma icyo ikigiye gukorwa nk'abantu babagabo natwe reka tubaze dukurikirane twumve iyo bishya iyo biva niyo bijya abantu babagabo natwe tuzi Yongwe tuzahagarara yego nuko ubwo rero cyakurikiye bakamera bane nta kibazo muri kamera icyakurikiyeho Mugisha Foster yadukuye kuri ribu aduhari ifuti atugeze Remera twese na marketing manager wa Yongwe marketing manager baza amafaranga metere atese tuzakwishyura ngahe urumva iyo mubaza ngo bazamwishyura ngahe nka marketing manager wa televiziyo ko shebuja afunzwe nuko nta mwavoka bari bafite yego icyo ni kimwe kandi abantu bagiye babanze babisuzume babyumve metere arasubiza ngo yewe ngiye kubanza muri cyane dossier muri ribu menye ibyaha aregwa nyirizina nimara kubimenya amafaranga tuzayavugana bro amafaranga si ikibazo ikibazo ni ukwifu igisubizo nuko twabona uwacu agiye hanze yego bucyeye bwaho rero sasa kuri uwo mugoroba nakoze ikiganiro ndavuga ngo Apotre Yongwe arafunzwe namusuye nibyo ni ariko wamukundaga ashobora kuba afite inshuti n'abavandimwe bamukundaga niba wamukundaga mukundira umugore niba wamukundaga mukundira abana uzaba ubaye umuntu w'indashyikirwa ejo nafungurwa umugore we n'abana bazavuga ngo dadi kanaka yaratuvugishije kanaka yaraduhamagaye kanaka yaduhaye isukari kanaka yaduhaye amazi kanaka yaduhaye ji kwara kugemuriye cyagi ashobora kuba atabuze ibyo yagemura ariko kandi kugemura bihangane kwimuka imvura yari igiye kugumuya gari mwinshi hanyuma rero icyo navuga madame wa Yongwe umwavoka aramuzi mwaranabivuganye baranabivuganye yaramutumiye araza kuko uruvu cyambere hari ukuba yakaba yaragiye kumushaka kuri kabine yiwe ariko noneho yabaye icyo bita mu barundi bavuga ngo hari icyo bita ikibiriraho byabaye ibyako kanya bamusaba kumwavoka basanga kuri ribu aho kugira ngo bo bamusange kuri office badiringe kuri office umwavoka arabubaha kandi kugira ngo umwavoka avugane n'umuntu kuri dossier ubwami hari icyo bita consultation ibanze gatangwa kugira ngo agutege amatwi mu by'amategeko uko bimeze Madame Antoinette abaha agaciro arabubaha ubwabyo bakabaye baha niba ari nako kuri sindabihamya ko Madame Yongwe yabivuga ibyo bintu ko numva ntekereje n'ibiganiro twagiranye ntekereza ko ayo magambo atayavuga ukabona ariye mpamvu yashaka guhindura umwavoka rero kuri rimba ako kantu karabaye nubwo ntari banza wumve banza wumve kuri rimba yaravuze ngo yabwiye umugabo ngo sheri twakoresha ngo se twanakoresha yavuze ngo twanakoresha umwavoka wa Yongwe TV Yongwe aravuga ngo nemere kuburanirwa n'abavoka babiri cyangwa batatu uko ariko Yongwe yasubije hanyuma se ko nabushobozi buhari abavoka babiri bazishyurwa iki hanyuma rusasa oya birashoboka rega buri hari igihe umunateri we mu gihuru ikivumbuka kikavumbukayo
Shangu sanga hari inshuti za Yongwe zaba zarabonetse zikavumbuka nyuma yuko ikibazo cyabonetse zikavuga buziti turahagaze natwe tujye guhagarana nawe byose birashoboka ahico cyo nico ibyo byose birashoboka ariko metere yarahari kuri uwo wa gatandatu mu kuri uwo wa gatandatu metere yarahari Yongwe ndanamubaza ngo ese ibintu mbivemo komete ravanse yamaze no kuyifata tumureka twara amafaranga cyo yashaka kubivamo wabonaga ko banza wumve mu biganiro bya mbere kuri libu ya kimihurura hari umwavoka umwe gusa rukumbi urabyumva nagira ngo menye nimba bafite undi hari uwundi bafite badashaka gukoresha amavoka babiri Yongwe aranyisubiza ngo nemerewe kuburanirwa n'abavoka babiri mu ruhande rumwe rero birashoka ko ari Yongwe TV ya mutanga nk'ikigo hanyuma nuwo nguwo wundi abagira neza batanze witwa Antoinette yego bakaba bavuka babiri ariko nangaje ku karubanda kumugaragaro ku munsi wejo kuwa mbere hatambutse uyu munsi turi kuwa kabiri hari hagikora metre Antoinette wenyine uwo wundi ataragaragara Antoinette yagiye no kuri parike ya Kibagabaga ku rukiko rw'ibanze rwa Kakiru niho parike iri igomba gutega amatwi Yongwe ajyayo Antoinette yamusubije ni ibanga ry'akazi yego kabo ntamushaka kubyinjiramo na Yongwe barabonenye aramubaza tese ndi umwavu kumwe genyine cyangwa hari uwundi wari mu confrere kugira ngo duhuze ibitekerezo aramubwira ngo kugeza ubu nta wundi urangeraho ariko biramutse bibaye ngombwa bikazamuka rukagira mu mizi icyo gihe mushobora kuba babiri cyangwa batatu uruvu kwamusubije bivuze ngo Yongwe yemeje umwavuka ngayo ngo hanyuma uyu munsi se ikibazo kiri kuva hehe ko numvise ko umugore we bisa naho uriya mudamu no kuri libu nta makuru wampaye ariko bisa naho uriya mwavuka nawe atishimiye uburyo cy'umugore wa Yongwe yamwakiriye akandi ari mu kirego cy'umugabo we biri guturuka he noneho rero buri ari kankubwire ndabeshya cyane Yongwe nibivugwa Yongwe afite impano nyinshi yivuga butumwa iyo guhanura iyo kwerekwa iyo kurondora n'izindi zitandukanye ariko muri izo mpano zose afite umudamu we ashobora kuba atazifite zose hari igihe umuntu agira impano y'ubugwaneza muri we ubu umuntu ubukamubamo nka buriya Saro ngo yakoze cyangwa nanjye ubwo nakoreze kuko umuterankunga wanjye niwe watanze 2.5 yungana ya Saro ngo aba 500 nanjye abantu bafate ngo nkwa supportinze Yongwe ntabwo ndibo ndavugisha ururimi gusa hanyuma icyo navuga umudamu wa Yongwe ahantu yagiriye ipfunwe nga mbitekereza neza umunsi avugana na Sarungo abantu bashobora kuba baramubwiye bati mada umugabo wawe ko tuzi ko atumvikanaga na Sarungo ko tuzi ko koroda ashobora kuba hari igihe yigeze gufungisha Yongwe ni gute wizera umwavoka wishyuwe na Sarungo na korode wabana ruguhezamo kubera iki nicyo ushatse kuvuga tubabona yewe naho ngaho mbitekerereza urabyumva neza kubera ko hari abantu bashaka kwigira beza nyamara kandi icyo bifuza kuba cyo batari cyo umuntu ashobora kugira gutya akicwa n'inzara pe akiyumanganya neza abantu bakabura uko babije abantu bakabona umuntu araho ntiyavuze ntiyagize gute urumva ni bya bindi bavuga ngo agasozi k'intahanurwa kahiye abagabo bareba none ipfunwe bivuze iki rero ntangaje ku mugaragaro ku karubanda metre Antoinette niba bumva nka Yongwe nk'umuryango wa Yongwe bafite ubushobozi nibajye kuri kamera nk'uko nyigiyeho batangaza bati metre wacu witwa kanaka abarizwa mu rugaga urunuru n'uyu nguyu kuko amakuru mfite ngo wa Yongwe TV yabafashaga muri dosiye ariko ntabwo yigeze ajya mu rukiko n'umunsi n'umwe si ngombwa kujya kuri kamera kuko abantu bose ntabwo bafite impano banza wumve amagambo ahari abantu ntihabura urunturu yego Raila yatangaje kuri Gasaro ko afite umuntu wamuhaye message kandi yayikuye ku mugore wa Yongwe
ivuga mizina Claude niba taramati abavuze kwe ku mugore wa Yongwe sobanukirwa kayo makuru yayakuye umugore wa Yongwe yayakuye ku mugore wa Yongwe uwo muntu ibyo tuvuga rero none horosase na fact banza wumve niyo ribu ya duhamagara twabisubiramo niyo ribu ya duhamagara twabisubiramo niba taramati ku rero hari giye abantu bagira itiku bare bitiku batereka tugonganishe Claude n'umuryango wa Yongwe reka tugonganishe ugasanga bagonganishije rayira umuntu abeshyirayira ni ibivugwa kuko rayira we nta kimubazwa na kimwe gihari ariko kro hari ibintu uri gukwepa ngiye nzi neza byabereye kuri ribu ibyabereye kuri ribu nibyo udashaka kudusubiza ribu ya kimwe urase ya kimwe nabu ngiye uzanyemo rayira muri no dossier nawe yavuze ibivugwa ukaba kwerekana ko rayira ashobora kuba ashaka kubagonga uwo mu bivugwa dore mu bivugwa gihari ngiye buretse ndangije ijambo buretse gato kuri ribu mutumirwa buretse gato kuri ribu oya uri umutumirwa ko umenye makuru reka mubaze ribu bwaho umugore wa Yongwe nge ubwange sinari impara ariko mba mfite amakuru intelligence ziba zihari kabisa nari touch yanje ufite intelligence za gasaro urumva ntago yego umbwira ko mbesha cyo ntabishye umumetre wunganira umugabo wa Yongwe ntago yishimiye buryo cy'umugore wa Yongwe yamufashe kuri ribu buretse gato ako nakambere akandi ka kabiri mfite hamakuru nuko umugore wa Yongwe abana be bagize bati reka mba coding ku makuru mfite ati kwera abana ba potre Yongwe tugezaho gufashwa n'umupfumu ibi byaba ari ibiki koko sibyo bigaragara ko n'umuryango we kuba warakiriye ari amafaranga n'abana bayunge batabyishimiye ko wajya kubahururiza kuko bavuga ko ari wari kubahururiza cyo si gukoresha ama fundraising yego ndetse bigahera ku mupfumu ibyo bintu bibiri burete gato ibyo bintu bibiri ndabeshya cyangwa ndi mu kiganiro anytime ndaguhamagara yego aha icyo nakubwira cyo ni kimwe sana tubwiza ukuri amafaranga yose yongo yaba yarakiriye yarabazaga ngo mbese uri umupfumu cyangwa nturi umupfumu icya kabiri none se abo bana babibaza jyewe cyangwa babibaza nyina bavuga nyina sarongo w'umupfumu ariko simbeshye oya mbiramutse nyine urumva icyo nanjye nkubwira baramutse barabimubajije sarongo ni umunyarwanda yakoze ubumuntu nibya bindi bavuga ngo ubugira neza bw'inkware uwo mugani nawe wuzuze bwayigonze Jose Sarongo afata amafaranga Claude niyo nzima afata amafaranga yakaba yamugira neza umuntu umutera nkunga wa Claude abisabwe na Claude yemeya 25 kuri metere Sarongo yemera 25 aranayatanga cash none abantu bazira ko bagize neza cyangwa se ahubwo bashimirwa ko bakoze neza ko bagize neza noneho nanjye nkubaze rero birakwiriye ko uyu munsi wa none ngaho gasaro sandirine nitwumve ngo wafashwe wagiye muri ribu turebe ko nta mwavu kwitwa ahagarara ku kanya yego yahagarara none se ngaho mbwira mu minsi 10 igeze uyu munsi wa 10 Yongwe ari mu maboko ataraye uwo mwavuka tutarabona uyu munsi hasirisimba mukabuso na Antoinette uwo mwavuka tutarabona ubwo uri uyu munsi nuwo tuzi ubwo nuwo yiyangaje mino dossier ya ndumva byaba ari kandi nawo amasezerano yahagarukira nta nubwo umugore wa Yongwe ari wayase umugore wa Yongwe yampaye uburenganzira aravuga ngo jyana amafaranga yashire metre abivugira mu kiganiro ku Gasaro TV abivugira ku Ikaza TV kuri Baraka kuri Big Town rero bitari ibyo ngibyo niba abantu batamubeshyera ngo bazane inkuru mu itangazamakuru bashaka kubwira abanyamakuru bababeshya bashaka guteranya umuryango wa Claude n'umuryango wa Yongwe yewe ndahiriye kumugaragara izuba riva ntabwo mukakarisa bibiyani yari bwampamagare ngabwire ngo uriya mwavuka nahagarariye aho ahagereje ntabyo arambye gusa yavuze ko bafite undi aha gusa metre yanyibwiriye kwejo Yongwe yamubwiye ati jyewe nta mwavoka n'umwe urakandagira hano usibye wowe gusa hari uwo twakoreshaga kuri Yongwe TV nawe ntarangiraho icyakora mu gihe byaba bibaye ngombwa niyo nabakoresha muri babiri cyangwa batatu umugore wa Yongwe ibi bintu hari ikintu baba bimubashijeho rero umugore wa Yongwe
Maze kumva ikiganiro kugasaro tizi cyakozwe na Rayira mu bivugwa naramuhamagaye ndabimuba narahamagaye sorry nohereje icyo bita ubutumwa bugufi ntabwo arabusubiza kuba tarabusubiza rero ubwo kugeza uyu munsi wa none haracyari umwe nagusubize immediately asubize immediately cyangwa se mu kibari batasubije ubwo nokuvuga ngo ibyo bavuga byaba ari ibinyoma cyangwa ari n'ukuri cyangwa sari n'ukuri byose byaba ukuri byaba matiku byose birashobora kuko nta muntu ureba mu mutima wundi aho ureba mu mutima none kine wo mbabwire aramutse yarabivuze yaba tarabyaye kuko jyewe narabyaye ariko sinjya kugise umugabo aratera inda umugabo atera inda ariko ntamenye igise cy'umugore uko kiba kimeze muri make yavuze ngo yaba ari indashima ni nk'uko bimeze kubera ko umugore wanjye yambuze inshuro zigeza kuri zingahe na nuba kimbura ndi mu bibazo bya Yongwe ntarindi jambo abapasteri benshi batari kuravugira Yongwe yaguhaye angahe yo yatuma ujya kumuvugira ukaduhuza na Yongwe twebwe duhuye na Yongwe wabyumvise neza kuburyo hari n'umwe wanyandikira yanampaye audio arambwira ngo ariko ngo ubundi saronga adafashije Yongwe ngo abone narinde mu pasteri wamufasha cyo kino cyumvise yero umugore wa Yongwe aramukavuga ibyo akandikame akavugana n'abantu ku ruhande izo message zitambuka byaba atari ukuri reka mubwire ngo nta uterwa ngo yitere ntanziva isekitava ikibazo cyanyuma tunasoza tujya ijambo mvuze baryumvise nta uterwa ngo yitere ntanziva isekitava ntanziva isekinziva muri make nawe use ko bahuje ibibazo niko bimeze werewe yakaba yibereye gutya akareba aho byerekeza tukareba ubugenzacyaha bwamaze gutanga dosiye mu bushinjacyaha nk'uko ku gihe TV byaranditswe igihe cyarabisohoye ko dosiye yagiye hanyuma uwareze Yongwe n'uwafungishije Yongwe ibyo byose bikusanyijwe hamwe tuzabimenyera nibi adafunguriwe muri pariki ngatahire pariki tuzabimenya mu ifungwa nifungurwa uwamureze ninde arashinzwe iki kimwe muri byo kuko jyewe Yongwe ntabwo yampimukiye ubusege namurega ngo yihesheje icyanjye n'iki namuhaye akampimukira imodoka se amafaranga namuhaye se inzu se namugurishije ibiki se nta kintu na kimwe kibaho ikibazo cya nyuma gifite A na B tunasoza ni iki uyu munsi umudamu wa Apotre Yongwe aramutse ari by'ikino kiganiro wamwibwirira icyo namubwira ni kimwe na vibuzimu agiba umuntu niba abantu bamuri mu matwi uwamubwira ngo kuki ushyigikira amafaranga sarongo ngo wavuganye n'umupfumu kwafashije umwavoka w'umugabo wawe nta kundi byagenda sarongo ni umunyarwanda sarongo yemewe na leta y'u Rwanda sarongo turaturanye na hani Nyamata sarongo duhurira mu muganda sarongo duhurira mu nama sarongo duhurira muri alimentation sarongo anwera kuri station tunwera za essence sarongo ntacyo atwaye ni umunyarwanda uko umugabo we yihesheje ikintu cy'abandi na sarongo niko nawe yabi reka bose tubite kimwe usibye ko hafatwa umwe yere tuvuge ngo bazureke ikibazo umve ko bazureke ico kintu kigize icaha umva no bazureke kigize icaha kuko Yongwe yigeze avuga ko sarongo bazureke Yongwe yigeze avuga ko sarongo ari ibandi yibabana ico cyo sico we niba ndi mukigana ufite cyatugiso tugishyaza none se kuri reka baze mbwire uwo muntu ntabwo ukora amakosa ko guhorere baza nkubwire nta gisebo kirenze kuba umugabo we yabafunze afungiwe utwabandi wabyumvise neza point of correction yes wabyumvise neza wabyumvise neza niba ari igisebo ntabwo yaseba kuko sarongo yafashije umugabo we nta gisebo kirenze kuba umugabo yabafunze ngo yihesheje iby'abandi akoresheje uburiganya pastor ntariganya ituriganya ariko kubera amategeko iperereza ryamaze gusohoza mu bushinjacyaha ibyavuyemo twe tutaramenya dutegereze umwavoka icyabereyeho ni ukugira ngo afashe Yongwe swati ashobora gutsinda ubushinjacyaha hashobora no gutsinda Yongwe hakoreshejwe amategeko rero reka mubwire ngo ntawanga guseba ari muri social media we niba ataba muri social ariko social media nayirimo ndamubonye of course ejo bundi ku rugendo TV namubonye bari ku mazi Bujumbura n'umugabo w'urugendo TV rubafata ngo izi ni imbaraga z'amafaranga ibintu nk'ibyo byose bavuga ko ari imbaraga z'amafaranga so ibyo byose rero reka mbwire jyewe nimvugirwa muri social media
Ariko uri kubacyurira we. Oya ntabwo njurira. Ntabwo njurira, ntabwo njurira. Ukari imbaraga z'amafaranga. Banza wumve se. Gusa barabivuze mu kiganiro. Ikiganiro abantu bakirebe ku rugendo TV niho kiri. Niba nanamamaje urugendo TV werando gutu. Ariko icyo ndakuvuga ni igiki. Iyo umuntu bacumuga ni mu cyarwanda ngo nari umugabo ntihabwa intebe. Claude Cyera nari ifite company. Ikora amasuku mu bigo bya leta bikomeye za minadefu polisi munekiye amategeko iposta ni nayo yakoraga mu iposta za miliyoni 2 gusa haraho nakoraga miliyoni 10 na buri kwezi muri contract y'imyaka 2 nari umugabo ntihabwi ni imodoka ziparitsa ari nkenye cyangwa eshanu rero icyo gihe ntabwo ari cyo gihe cy'uyu munsi wa none ndimo rero hari igihe abantu baba batuye nka gacuro mu matari ya gacuriro none ubuzima bwa bashyira nko muri banya ya kera bakanga kwiyakira okay muri make haro icyo kino cyumvise neza make banze kwiyakira jewe banze kwiyakira jewe ukorode nari yakirije wabyumvise neza wakiriye igihombo ko byigize nakiriye igihombo nagize nigeze kuba ndi umugabo ukomeye ntagirindazi nari umugabo ukomeye udashobora kugura cyayi urumva udashobora kugura fanta muri butike nari umugabo ukomeye nari rero bacumuga ni mukiya Rwanda go nari umugabo ntihabwa intebe babwiye ko ari umugabo utapfa kunywa n'igikombe byose birashoboka wabyumvise neza Albert ngo navuga n'iki urabyumva neza rayira ngewe rero nkanjye kuri ubu reka tujye kureba rayira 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 ndamushaka ariko se kuri ndashaka rayira mubwiza ukuri ushobora rero mushiki wanjye hari ibyo yumvaga nawe atari bwasobanure ariko reka tuzo ariko abanje kubona iki kiganiro byamufasha yego byamufasha none rero gicose aba madamu wa Yongwe aramutse agenda avuga gutyo niyakire kuro reka yima abantu amatwi ahubwo ahereza imana amatwi nicyubahiro nicyubahiro agihereza imana kuko tuzi neza yuko gye uyu niyo nzima Claude wicaye aha kuri iyi ntebe sinshobora gutekereza n'umunsi n'umwe ubugizi bwa nabi kuri Yongwe amara naba narariye kuri gasaro ntago nafata ngo nyashakishe ngo aze yikubitaho ngaho ibyo ntibishoboka kuko icyambere mu byaha Yongwe aregwa nta cyaha cy'ubwambuzi bushukana Yongwe yigeza nkora n'umunsi n'umwe ariko nawe rero mukanya rero birakariyemo kandi ujye wemera gukosorwa banza wumve se sandara banza erega nawe wajyanye umuntu mu bundi muzini mu yindi si urumva nawe wajyanye mu yindi si uyu munsi wa none umva Albert ngo nawe udaradizi banza wumve Yongwe afite umugore afite abana Claude afite umugore mfite abana. Urabyumva neza? Uri umubyeyi. Urabyumva? Ndi umubyeyi, ni umubyeyi. Mugenzi wawe. Ndi umukozi w'Imana, yego ni umukozi w'Imana. Urabyumva neza? Yego. Ibyo byonyine ubwabyo. Natubaha ko ndi umugabo wa Imakire. Yubahe ko ndi pasteur. Amen. Natubaha ko ndi pasteur. Yubahe ko mfite umuntu bw'ubunyarwanda. Ikindi cya kabiri. Niyamye buri muntu wese. Nta gasiya y'igiti namashami igomba kuntondagira ariko se kurakwabira kare abazusobanukirwe wumve kuko ari igihe umuntu yigomwa akitera icyuma hejuru y'izina ry'umuntu n'ubuzima bw'umuntu kugira ngo agire icyo akora umugore wa Yongwe buri nimero yose yagiye impamagara nagiye gishyikirizwa umugore wa Yongwe bamwe bakamusapotinga akanambwira ati wakoze wagize neza mesaje nazifite hari umupasiteri utasavye muri Amerika naramuhamagaye mu audio arangije arambwira ngo na baraka yari yampaye nimero wabyumvise neza none se yari yasabye nimero yo gukora iki niyo gusupporting none se amafaranga bayahaye korode cyangwa bayahaye baraka hari umudamu witwa Chantal muri Amerika yasabye nimero y'umugore wa Yongwe umugore wa Yongwe ambwira ko igisubizo yakibonye ari kizima kuri uwo mudamu none se bayahaye korode n'umugore we n'abana be cyangwa bayahaye umugore wa Yongwe ibyo byose rero ni neza tuba tubiba kugira ngo abana bacu ntituzuza ibasubiza Yongwe ashobora kutashimira yanasohoka ashingiye ku mabwire n'ubutikutiku ntashimire ariko Imana yashimira yo mu ijuru rimwe nari musanga ngongana n'umudamu wanjye akambwira kuki ugiye utamwe igikoma ugiye mu kigano kivugira Yongwe ni byiza ariko banza umwica sorry mugikoma mwica nkambwira nge si mugikoma umugabo umwe igikoma ntamenye ibikome urabyumva neza ubundi nugiye mu rugo twaryamye urarya wenyine ndi mu kiganiro ndi mu kiganiro ndimo navugira Yongwe abantu baba bihaye Yongwe ndi mu kiganiro kimuvugira ku Ikaze TV ibyo byose ni biganiro biri ku Ikaze TV bitambuka uyu munsi wa none rero inyabarasanya imisave uyu munsi avugira agaciro kuko uva mu imbaho zima inyabarasanya na za gasiya biti bya gasiya byo bikizamuka bishobora kunzamukiraho jewe ndi jewe nifungwa umugore wanjye arahari n'ubutunzi ifite
bwavamo umunyamategeko. Amen. Kabiri. Yongwe niba umugore wa Yongwe abona afite ubushobozi. Na guhamagara Alexander. Ngwino ngwi ikiganiro ntangaje ko metre wa Claude sinkimukeneye. Nuwa mufashe n'abafashije bose. Yongwe yarayabwiye metre ngo naza mbwire nshimire abantu bakoze igikorwa ku buzima bwe. Kenejo wagiyeyo. Ubwo nasa nagiyeyo. Sarongo ubwo Yongwe yamushimiye. Yo. Wabyumvise neza? None se uwo muntu ninde? Arabizi ko amafaranga atutse kwa Sarongo. Kamera bimubwiye n'umugore utwicanye kwa gatandatu. Narabimubwiye. Ndamusobanurira. Ndambwiye Yongwe rero kuba Sarongo yagufasha. Yongwe yari nari nicaye aha hano hicaye uwo bita Arufa uyobora Yongwe TV aha hicaye umugore we. Wabyumvise neza? Metre we yari amagana haruguru. Antoinette nawe twari turi kumwe. Bivuze iki? Ndamusobanura amubwira akantu ku kandi AZ. Rero iby'abantu nari umugabo ntihabwa intebe. Uyu munsi ushobora kuba ushobora kurarurira bwa kimpundu zikavuga niko bibiri itubwira. Ibyo rero ndibwira yuko inshuti za Yongwe, abavandimwe ba Yongwe, abakunda Yongwe n'ubu ndacyabahamagarira. Bahamagara umugore wa Yongwe. Yongwe yasize abana. Yongwe afite umugore. Ibivugwa n'umugore wa Yongwe niba ari ukuri ibya byigumanire. Ariko ku rwanjye ruhande nge n'umuryango wanjye dukomeje gukunda Yongwe, tuzahora tumukunda, turifuza ko yanasohokamo. N'ikimenyamenya reka mbwira abantu rero. Noneho ko Claude yafashe ayo mafaranga ya Sarongo byemejwe n'umugore wa Yongwe kuri telefone, Claude agashakisha andi 500 akaba magana abiri n'itanu akaba 500. Claude akaba ari we wasinyanye na Maitre Antoinette. Ngaho nabo bo nibagaragaza umwavoka wabo bose bazahurire imbere y'umushinjacyaha. Fini. Ngayo nguko Claude nuko abyanzuye ngira ngo akuye urujijo aravuze ati ngewe nanze. Ariko ndanababaye. Urababaye kandi nese kuki ikintu kiba cyatari ukuri kikubabaza ko ndababaye biramutse. Ubu namutse soho ya mavoice ya Bibiane aba yampaga yampaga pastor wakoze ubutumwa bwagezeho. Bivuze iki? Nuko hari akazi nakoze iteka reka mbwire n'abantu ntugakorere gushimwa n'abantu. Oya wasanga ari n'ibivugwa uzakore gushimwa n'Imana. Wasanga ari n'ibivugwa mu gihe wa mugani wavuga ati nsubize immediately kino kiganiro kigize ikibazo immediately ntarayisubiza. Hanyuma mbwire mushiki wanjye nagira ku byo harahiye haraye yibajije kuri ku Imana nakuramuziye. Oya ntabwo namutuka sinamubwira nabi. Oya kumutuka se wagiye tukana. Hanyuma ndagira umubwire ibyo yumvise kuri jyewe si ukuri. Ubundi jyewe muri YouTube hari ibanga ryanjye n'umuntu ku giti cyacu turi babiri. Hakaba n'icyo bita ntibarirarana. Rero muri YouTube jyewe nitwa ntibarirarana. Uvugishije ukuri. Wabyumvise neza? Jyewe mfitanye ikibazo na Yongwe nitwa ntibarirarana. Ariko noneho ku ruhande rwanjye na Yongwe hirya mu gikari ni ibyanjye na Yongwe. Amen. Nzi ko Yongwe ari inshuti. Nzi ko Yongwe ari umuvandimwe. Nzi ko Yongwe ari umukozi w'Imana. Rero hirya y'ibyo imyambi shitani ntahatarasa imyambi. Yamurasiriza mu buryo bumwe kugira ngo izina ry'Imana ritugwe mu bapagani kubera twebwe. Ariko kandi reka ngiye musabira umugisha ngo Uwiteka mwibuke nk'uko yibutse abakurambere bacu ba mbere. Yibuke na Yongwe kandi azavamo, yibutse Danieli, yibuka Yosefu, abo bose bari bafunzwe bazira barengana cyangwa se mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ubu rero sintangaje ngo ararengana kuko ntabwo ndi umugenza cyangwa sindi n'umushinjacyaha, sindi n'umunyamategeko. Ntibarirana na Jean Claude. Jyewe nabimenye narye bamuretse nabivuga. Ndagushimiye cyane ngira ngo ino ni verisiyo y'ubu. Twari duturanye n'umugabo witwa Ntibarirarana. Nanjye muri YouTube nabimenye, jyewe nzi ikintu cya YouTube. Ntibarirarana. Ntabwo narirarana. Amen. Kereka ibyanjye n'umuntu ku ruhande hariya. Ukuri ni mukumenye. Katuye gushaka Layira. Mugene mu mushaki. Nagese. None se Claude rawe, Claude.